Mukamusoni Umunyagwara, niko Mukamusoni? Karame karo. Ndarama wanyemereye se ndaguhamagara ngo nkubwire surprise ngufitiye, ukavunira ibiti mu matwi, ugatera agati mu ryinyo. Ako karo, wogiye ugabanya amatiku mu by'ukuri. Ahubwo se kubyukanya amakaramu n'impapuro ni None ibiki? uragira ngo mbyukane amasahani n'amasafuriya? Karo, si icyo ndi kuvuga. Ndivuga izi mpapuro n'amakaramu, uri kubikoza iki? Ndi kubikoropesha. Akose karo, ibi ngibi nibyo bakoropesha, ni ukuri? Si Mukamusoni, tuzi ko nyine batabikoropesha, urambaza iki? Ubu turi kubona ko ndi kuzandikaho. Ako karo, kuvuga nabi bikumarira iki, ni Ubu si ukuri? kwaza ubusa birakumarira iki? Ubu turi kubona ikintu ndikoresha zino mpapuro koko Mukamusoni, ubu kubona ko ndi kuzandikaho nyine. Mbese uri kuzandikaho kubizi? Warize, uzi kwandika? Mukamusoni, urateba ko njye ntize. Ugeze hehe? Mukamusoni, hamagare bakarekezi bose ubabaze ko tutiganye primaire yose twayirangizanye. Ese ba Karekezi, Karekezi ntuzi ko yagarukiye muri kiburamwaka koko karo? Hajya. Eh. Ubwo navugaga bagafishi Mukamusoni, bagafishi twariganye amashuri yose, uzababaze. Bagafishi bize hehe ko yagarukiye nayo mu mashuri atandatu abanza, agahita aja mu gipolisi? Si Mukamusoni? Eh. Niwe uzi umuntu wese amashuri abanza, ugira ngo ntakabazi kwandika no gusoma? Kandi utarayize. Reka, ndakuzi karo, uje ugenda ubesha abandi bantu batakuzi, ariko nje ndakuzi, twarakuranye, ntago nashaka ku ishuri kuragira. Ako Mukamusoni, ni kubwira niba ugira ngo kuragira inka, twabaga turi kuziragira gusa, nta kindi kintu twakoraga nyuma yazo. Inkasa Hari zirigisha. ukuntu twaragiraga inka, ariko hariya wajyanye ikayi n'ikaramu, ukagenda ukiga kwandika, wiga kwandika. Nose ntabwo uzi ko anjye washushanyaga muri karite iwacu, bazaga kundeba ngo mbashushanyirize ibintu bigiye bitandukanye? Oya karo, ibyo None simbizi. waba uzi gushushanya atazi kwandika? Oya, ntagushushanya kwawe karo. Uza wibuka ariko igihe ushushanya wa mukobwa nyamafishi, ukahengeka isura, ukamubwira nkinka nayo, ewe ntiyari yuzuye, maze baragukubita ye, uje ubyibuka? Mukamusoni, yego, bakwisiza akabwana ako ntako nari nagize. Ako se undi uriya wundi wabona agatahe Mukamusoni, kubera ko nari ndi umwana, ugira ngo buno hari umuntu wakoraho bafatanyije n'ubwana Mukamusoni. Yarahengamye kare, wamushushanyije nabi, nanjye ndareba ndavuga si ni imbogo ni indogobe. Ako karo, nawe warakabije hariya, ni ukuri. Mukamusoni, katwemere ko ntazi gushushanya, ahubwo kwandika byo ni ibintu byiza rwose. Ibintu ndi kwandika hano ahubwo urabizi? Oya, ntibe nasomeka nyine, ntago rega, ntago bifatika nubwo njya kubwira ngo wige ukanga. Ako Mukamusoni, uje umfekanje ko mbizi neza ko nzi kwandika, ko nize. Singufeka rega karo, ntura umugabo wanje se. None. Nanjye byontera ishema kumva umugabo wanje azi kwandika, azi gusoma, azi iki, ariko rwose jewe umweru mwita umweru, mu kanwa kawe wita umukara. Ntabwo. Mukamusoni, ibyo tubyihorere. Umva karo, wikwirusha, kuko ibyo bintu sinenda kubyemera pe. Aho wambwira icyo waje gukora hano. Naje guhaha. Waje guhaha se? Hano ni ku isoko? None ko ubizi ko natari mu isoko, urambaza iki? Karo, ngira ibyo surprise, ibindi ubyihorere. Kare kose so ari mu make tasoni ntungure izi impapuro n'ibikaramu n'izi karamu, ikintu ndi kubikoza aha ngaha, ngiye kwandika umushinga wonyine nawe tugiye gutangira. Ariko wakumiro nawe ugahumanirwa. Ahubwo se karo, tumaze kwemeranya yuko utazi kwandika, tubizi pe, iyo mishinga urayandika gute? Ako Mukamusoni, ubundi uretse ko mbarishije bugufi, ndashaka kwishyira hejuru, ugira ngo ni ukwandika gusa, n'izi ndimi z'amahanga uja wumva nazo ndazidudubiza da. Karo rero, njye reka nkubwize ukuri, sindi bakarekezi wifatira ukabeshwa wiboneye, ndakuzi bihagije. Mukamusoni, Ni iki? ndagapfusha Karekezi wampaye inka, ntabwo nakubesha. Kose ndakuyobewe? Eh. Tuzi kwandika, nta kintu na kimwe uzi, none ngiye kwandika imishinga. Mukamusoni, Shirika nabwiye gukabya ngo si rero. ukwandika gusa, ahubwo n'izindi ndimi z'amahanga nazo ubona ndazivuga. Uzivugira hehe se? Ushoboye iki ko nta kintu na kimwe ushoboye? Sawa Mukamusoni, ubona ko utacu nshoboye. Ntacyo ushoboye nyine. Bikishe. Ahubwo se reka nkubaze, izo ndimi z'amahanga nimba uzishoboye, nshatse kuvuga ngo Karori ni umugabo mubi, novuga gute mu Cyongereza? Kavuga idahiye kazambe. Mukamusoni, ntiwumve umugabo mubi. Ese sindi kukubaza icyo navuga? Hanyuma se mu bintu byose ubonye wavuga, wahera ko Karori ari umugabo mubi? Akuze mwako Mukamusoni. Siko ndi kukubaza. Ubaye ute? Wabuze ikindi kintu kizima umbaza kidufite akamaro kugira ngo ngo ndi umugabo mubi? Ese kidufitiye akamaro ushatse kuvuga ni iki? Akuze Mukamusoni. Kwiga ufite akamaro atari byo bingirira akamaro, wambwira ibyo nkeneye kumenya. Ako menye ufite ikindi kintu kikuzanye hano, ni ukutesha umutwe, nta kindi kikuzanye hano. Si ukugutesha umutwe, ndi kukubaza. Hanyuma se? Ko nimba unyiyemeho nguza ururimi, nguza ibiki, nsobanurira nanjye ibyo nshaka kumenya. Kuyo nagusobanura ukuntu Karori ari umugabo mubi. Nahuye ngo nshaka kubivuga. Kavuga. Sinkubwiye ngo ubisobanure ngo kuko Karori ari Nahuye umugabo ukavuga idahiye mubi. kazambe. Gusa ubwo uri kumvugisha idahiye mubi iki koko? Ahubwo se aho utora umugabo mubi ni hehe? Urabona ngo uratereye ikuba munsi ya si yo ugitereka hejuru ya table. Ngishyize hejuru y'ameza se kikameneka hasi. Uri umugabo munya, ariko nyagasani. Urandebera, ahubwo reka nanje ninywereho. Gakumunzanire agakombe aho. Ugira ute? Unywa se, unywa ibiki? Ntasoni, mukamuso, kugeza aho mbyuka mu gitondo nitegereye ko mwana nguje kunywaho, urakinywa se? Hari umwana uri konsa? Wese uri konsa. Mukamuso, ntabwo ndi konsa, ko nawe ntabwo uri konsa. Ariko hari aho abana nabyaye bavuye. Barahavuye. Ntabwo nshobora Byararangiye. gusubiza aho se bavuye. Hasubiye inyama. Ntabwo Nta nyama zasubiyeho. Nimba ukeneye cyane, mukamuso, genda witekere, ndaguze ifariye, ntasoni. Kokara, uzaba umugabo mubi kugeza ryari? Ariko mukamuso, Ni iki? ndabona waje kuntesha umutwe gusa pe. Ubundi niki cakuzanye aha ngaha? Kandi ari wowe wampamagaye, Karo. None ko naguhamagaye ngo uze nkubwire umushinga, naguhamagaye ngo uze unteshe umutwe? Hanyuma se wampamagaye ngo umbwire umushinga cyangwa wampamagaye ugiye kumbesha? Akoze, mukamuso. Ni iki? Iyo niki nigeze nkubesha? Ariko ubundi kambaze kubaza, ubu ngubu uzi ngo wabana n'umuntu imyaka yose utaramubesha none ngo bikunde? He, none wari uri kumbesha, wamwaye. Rero njye sindi umuntu wo kubesha. Ntabwo nawe kubwira, mukamuso. Ni ibiki? Byihorere, ibyo byo ushaka kuvuga n'ubundi hari icyo ntumvisha. Kumvira ijeri. Kumvira ibaye ni isoni. Mukamuso. Ni ibiki? Nimba udashaka mu mishinga yanjye, bara wigendere. Nanagenda da, ahubwo ngo njye nicara hano mbeshe umbwire kakagogi, nagenda. Ahubwo se ubona uri kujya, mukamuso? Njye nakusiba hano no kubesha, ahubwo ngo ngiye nkubeshe, nagenda kubesha ikanyabugogo. Wakabaye wabyutse uzindukira uje kuzibesha, ntiwirirwe umpamagara mu gitondo, sindi mbura mukonjeje, bafite ibyo gukora. Kagenzi da nk'inzoka, ntasoni. Ahubwo mukamuso, undi wowe bite byawe? Undi ufite ikihe kibazo koko? Ahubwo wowe ufite ikihe kibazo cyo kubyuka umpamagara mu bintu by'amafoto? Hanyuma se ndaguhamagara turi umugore wanjye, ntabwo nawukora? Ukampamagara mu busa, ukampamagara mu Ahubwo se uzamuye, bidafatika. Mukamuso, ubu wigeze utuza ngo mbese urangiye kukubwira? Umbwira iki ariko, ko nawe ko sindi umuntu wo kubeshwa, uje ugenda ubesha bari abagabo ahangaha mu rugo rwawe na mukamusoni. Base washeshe. Uje tuzi. Base washeshe ngo nkubwire ibyo nari nshaka kukubwira, nibirangira uvuge ngo ndakubesha cyangwa sinkubesha. Ibiki? Aho utambeshe se ni hehe? Aho se nigeze Umbeshe kuri kwandika imishinga, wowe uzi kwandika? Mukamuso. Wambeshe bikiri mu iterura reka. Katwemere ko ntazi kwandika, katwemere ko ntabizi, none ntari gutuza nkakubwira n'uwo mushinga, basi wowe uzi kwandika ukanawunyandikira basi. Wabimbwiye se? Uza wemera uzi guca bugufi nk'uvuge ngo mukamusoni mfashe iki n'iki ngiki. Ntabwo nagushira bugufi, mubona nashyira bugufi turimo pe. Ni icyo kibazo uhura nacyo. Kibyakunda. Mukamusoni, ntawe naco nogende mpure naco, ntago na uff, wowe ngucira bugufi. Nanjye rero sinje kwicara hano ngo mbeshe, ujye umbabarira, amafite ibintu byo gukora, ngo warankoye ngo uje ukarashya ibyo ushaka se, si uko nguko. Ako mukamusoni. Ni ibiki? Kompero kanje uja mu mabanga ngasinda, nkanywa ngasinda, ubundi usigaye unywa ibiki? Swanga nsigaye nja mu kazi, ugasigara hano uri kunywa ibitabi, uri kunywa ibiyobyabwenge. Ngize Imana nkabinywa, ndi bukubashe nkagushyira ku murongo, nobinywa pe, kuko nja mbona urananiye. Ako mukamusoni. Ni iki? Neza neza uzi ko mba mbona ushaka kuzankubita. Nakubwiye ngo ni ugukubita mbonye uburyo. Waramwaye rero, ntabyo uzabona. Ako mukamusoni. Ni iki? Kugira ngo ndacyasinzira, ubu nsigaye njyama mu gitondo, ngeze mu kazi nongera nsinziriye. Ubu ngubu nsigaye ndandi maso, kuko ndabizi nijoro nasinziye washobora kwankubita ikintu mu mutwe. Njyewe mukamusoni gukubita ikintu? Uzokubitwa n'Imana yakuremye, niyo izokwikubitira, sifite uburenganzira bwo gukura umuntu ku isi njyewe. Mukamuso. Urambaza Nawe Imana ikarita. yakubumbye niyo izakwimenera, nubwo ntaza kubona Imana yagutobyemo. Izomena se nzoba nzira iki njyewe? Ariko mukamuso, ubwo iyo wirebye uba ubona uri umugore usohotse muri rusisiro rwose. Wowe se uri umugabo ki muri iyi si? Mbwira, wowe uri Mukamuso. Ariko nararushe wa mana we. Uff, uzaruhe wongere Mbega urushye. urushe, ariko inzira ntishe ibwira umugenzi. Ariko urubyiruko mutarashaka, mwitonde, mwitonde. None ko utagiye Wongera ko umujyanama w'ubuzima cyangwa urubyiruko ukajya mbacamo ukababwira, hatazagira ubwoko umugabo wese nkawe. Umujyanama w'ubuzima, bazabwira umujyanama w'amatiku nicyo usoboye. Sinyakurusha karo. Uva. Sinyakurusha. Mukamuso, urayandu, noneho wowe n'abari abagore urakatsindwa niyo abarera. Sinyakurusha, wowe n'akarekezi na bande bose bagafisha, ariko mana we. Mukamuso. Mbega urushako. Ndabona ndashaka kumva imishinga yanjye, ibyo twereke byarangiye, nzakora ikindi gihe. Uzayikore. Genda uje gutekera akandi Birakureba. gakoma, n'ubundi akanga kandi kona gashize. Gatekerwa amacuma acanye. Macuma acanye, maze nyakujore muri urwo rugando utobore. Ariko mukamuso, urahita tute koko? Ubu ngubu utegereye ko mwumva ari igitangaza. Hanyuma se icyo watetse nigeze kigutekera? Genda, ntiwanze ko kinywaho, genda uje kwitekera ikindi kuko wagitetse. Aka kandi tekangana gutya niko twese. Ngaho genda uteka kandi ukanywe nawe. Mukamuso, ubwo se ko nagitetse ari ukujyanye ngo ugira ngo najya mushiko uri mu maso? Umva, ntacyo ngutekeye, inzara kuyicupa. Inyica, mukamuso, kwa Karekezi barateka kandi bateka neza no kukurusha n'ico utazi, inzara inyica. Uzagiye ukabaye n'ubateka neza kundusha. Nanagenda nkaba. Tuzi uvayo uhaze wuzuye, nuhisha nta hano ukajya. Mukamuso. Iki? Ibyo tubireke, none ntacu nariye, agatsindwa.